penalty. Ariko urambaza njye ndasifura nicyo kintu mbabaza. Banyamakuru muzaje mumbaza ibintu bizima. Njyewe sinshi ndabivuga iki. Muzabyereka Michel na commission arbitrage. Bacyagenze na. Dorodo. Atubwire mu buryo buri tactique kuva mu gice cya mbere kujya match irangiye urabona habuze iki kujya babona n'amanota 3 tubwire nuko yagenda yabakinyi banje ndabashima bakoze ariko agomba kuduha insinzi nabwo yashatse kuyiduha afite misi ashobora kuba yaje ariho ibyo nuko nyine amanota yabuze umuntu arihangana akagenda gategura izindi na match mwarebye I'm not sure if you're going to be able to get a penalty. Muse kuza gusaba baba niba Tivani bashe kuyibaha cyangwa na Fan Club niba basha kuyibaha kuko wenda bashobora kutayibaha ariko nimuza kuyisaba muze kureba uze kureba iyi penalty harareka tuyirengagize wenda ngo ushobora kubyita ko wamukozeho ariko surambwira ngo si penalty urambwira ko atari penalty ahagaze ahirebera ahubwo birashoboka ko Kenis yakanze abantu yaraje arababwara bakanga abantu ku buryo kumva ko gusifura penalty ya Kenis ari ikibazo ntabwo yari umupira turi gukina niba ukina umupira nk'uyu nguyu arbitre akakwima penalty imwe akakwima ebyiri ntabwo uyu mupira wavuga ngo uraza gutera imbere uratera imbere ute none mu gihe Tivan twimye amasubira ya penalty hawe wa gicumbi n'iki ufite wagaragaza kugira ngo babone ko yari penalty ndakigaragaza se ngo bayingarure bama amanota 3 nako nje ndaje kugaragaza iki gasinga ushinzwe kujya kubareba nawe aze kuzihiga rebe ibyo bamushi atuma mu kazi ico bamukoreye ariko nako nagi imisifure wakora gutya ngo bashe kuba ari twebwe baratwicira turi mu kazi desirita ziraburu gasanga biraje umutoza ferwafa ngo bamuhagaritse imikinine uramuhagarika imikinine umuntu akwimya amanota 3 uraza kumbwira ngo twe turagana hehe ako cha ariko numundi ninsinzi imwe muri match icumi bakwiba kenshi banyiba kenshi match we naguza kuzireba ko nkubona nejo mundi nakubonye angaha nago we ubibona ahubwo birashoboka ko wenda nazije ndavuga kuri match y'uno munsi match y'uno munsi niyo ndi buvugeho cyane kuko ni match nzi ko penalty tutazitanze n'izi ngizi nakintu wasobanura nge ngavuga ngo reka tugende dutegure yindi match nayo ni tugira imana tukabona hajuda ubona wenda uje gusifura aziko ibyo umwe abona undi ari bibone naguha urugero niba umukinnyi wanjye witwa Bruno akorewe n'umuntu amakosa umunani na carton rouge umuhaye jaune umwihanangirije 4-5 iyo se na avertissement muri avertissement inshuro umunani nago zibaho cyangwa wenda haje jaune na rouge yaje nago umupira gutera imbere wambwira ngo urateza umupira imbere ahubwo abawushinzwe turirwa tuvuga ngo equipe nationale ngo izatera imbere kandi ibintu biratangira gupfira mu bayoboye umupira n'aba basifuzi batuyoboye ni maze umwaka nirinda kuvuga ngo sinzongera kuvuga ijambo umusifuzi ariko nago ibi birakabije hanyuma tubonye match irangira ugenda wiruka mu kibuga n'abakinnyi bawe abakinnyi babonaga bafite tension yihe hanyuma wowe warugiye wiruka nkugiye gukiza wabonye iki wabonye negera umusifuzi wabonye mva n'abakinnyi banje baza bagenzi bawe bakora barahangaha
nigizaga abakinyi wange atagira usagarira umusifuzi wari wabibonye ko bashobora kumwataka nose wa uraba ahubwo nabayobozi baturuka ari kumwataka nabafana bagaturutse ari bakamwataka na macha arangiye nzi ko njya kugira gu protege umusifuzi kuko nabonaga ibyo yakoze atari ibintu byo kuvuga ngo abakinyi baraza kubyihanganira nyuma yuko rero ibyo bibaye mugenzanya kubajije byo kuba abakinyi bagiye batitwara neza mu kibuga tubonye bajya mu rwambariro murajyana nyamara bamaze guhosha intambara hariya mu kibuga ugeze mu rwambariro ugaruka kubita agacupa hasi cyari byanze bigenze ubyo telefone niyo gucika kubita hasi agacupa kikubise agacupa kukubita hasi ni ikibazo keka niba nagakubise ku muntu agacupa kukubita hasi agacupa ni ikibazo ariko ntabwo nazo ahubwo mu bibazo muzajya mubaza rimwe mujye mushaka ikibazo kiza kutwubakira umupira kumbaza ngo agacupa kikubise hasi nago mbona agacupa kukubita hasi ikibazo kirimo icyo ni ikintu nashobora gusobanura nk'umutoza wakambajije umukinnyi wanjye byagenze uko ariko icupa ngo ryikubise hasi nago icyo ari ikibazo nakabaye gusobanura umutoza twabonye wenda umukinnyi hagati hari urupapuro haye ndatsimana Robe wari umubwiye iki ese aricyo byagufasha mu kibuga ya namwereka guko bakina kuko nari impinduye system bashe kubabwira ariko nibyo nakubwiye byagufasha gute se avantage ubonye utayihawe biraza kukugora kubona ibyo wa aplica byose uri buze kugera box bagasifura urugero nzi ko kamera zanyu n'abafotora umukinnyi wa gasoja akora ikosa mugenzi we niwe bikubitaniye hagati yabo muri diwe asifye kuwaca koze ikosa nta n'umuntu hari gusa uraza kumbwira imbere ya box waza kumbwira ngo ibyo naho umukinnyi ngo nagende ategure nategure ushinzwe kurinda ku gitego kijyamo niyo wagishyiramo araza kugihakana kuko yaje menya yateguye ku cyo gitego kitari bityo amaherezo aba yahereye wenda natwara igihe Imana izaduhindukirira iduhe natwe abaza kudufasha cyangwa iha abantu b'abanyakuri tuze gukora neza niyo ducungeho nta kindi tujya gutegura abakinnyi twongere ntabwo ducitse intege turakoze ariko turakora dukomeze tujye imbere kuko abakinnyi bakinnye neza igice cya mbere tubona penalty niba babashije kubibona kandi nawe ndabizi ko n'ugukora kiriya kinyamakuru cyabo ndabizi ko babashe kwibona ko ari penalty rabine wabibonye gusa wenda niwabivuga ngo ni penalty ariko ndabizi ko wabibonye n'iyi ya kabiri yaha ndabizi ko wayibonye ariko ushinzwe kuyitanga niba atayitanze ntabwo uyu mupira kenisi yaraje ngo banyibye ibutare araza akanga arakanga arakanga kugeza ubu ngubu akakanya abantu bose barumva ko gutanga penalty kwa kenisi ari nko kuyitanga kuri rayo na aperi nizo kipe abantu batinya gutangaho penalty noneho na kenisi nawe yageze kuri rwa rwego rw'uko abasifuzi batinya ko gutanga penalty yabikomeye biragoye hanyuma umutoza muri gukorana gute na gico ubu murambaza nk'umutoza wungirije genda umutoza wungirije ndi iyo umutoza mukuru adahari mba nkora nk'umutoza mukuru igihe cyose ubuyobozi buzazana umutoza mukuru nzakora nk'umutoza wungirije igihe batarabona umutoza mukuru nzakomeza nkore nk'umutoza mukuru kugeza ryari ntabwo bakubwiye ngo urangiza re cyangwa arangiza imikino nigeze kubona hariya SG umuvugizi w'ikipe mwamubaza kuko gihe barambwiye ngo mu gihe bagishaka umutoza ndaba ndi head coach ya icyo gihe ubwo ndategereje nshobora no kuharanja nkarangiza shampiyona kwa Rongi nakomeza mpaka shampiyona irangiye bishoboka ko n'ejo baza n'umutoza mukuru nakora ndi umutoza wungirije akazi kanjye kontra nasinye nayo kuba umutoza wungirije murakoze murakoze na mahirwe masomo y'indi mikino shot ikira barabasifuza shot urunu kuri tambi wa murezi oruje umukino wari mwiza ambere na mbere mita ya mbere habayemo ikipe yacu kudakira neza nk'uko bisanzwe ariko icyo nkundira abatoza b'abahanga mita ya kabiri ahindura umukino nk'uko yagombaga kubihindura kipe gicumbi turayataka turanayitsinda mubaje bizeye abapfumu kurusha gukina ntabwo watsinda uri mu bintu byanjye bigiga uzatsinda gicumbi ubwo yivanye mu mukino yizeye ibinyuguri twebwe twizera ba that's it kandi nari nabibabwiye mubaze ibyabereye hano nose wowe ko wari uhari tuvugisha ukuri ubwo ko watinyuka ukavuga ngo gicumbi yibwe penalty yahise ntimufite amakamera mwagiye mu karere n'indi wakoze kuri Berite rega Berite nyine muzi n'umwana wanjye nareze muri Gasoki iriya mikino yo kwigwisha ahubwo impamvu ni ikibazo no kuba batampaye ikarita ikindi cya kabiri ndabisubiramo izi komporotoma mbi zo gushaka gutuka ba arbitre no gutukana ngo imishushwe uratinjwe ni arbitre ngo ni umushushwe ubundi ikipe
iracyafite ibintu by'ubusovage reka nasubire mu kicu cyakabije kuko ibi binagwa bikina mu makipe mu premier division azasohoka igihugu nawe icyo nicyo nabivuga nta muntu wibye gicumbi nta no wayihemukiye niyo yihemukiye ubwayo ubwayo yatangiza n'ibintu yivana mu mukino ijya kana ababwiye nti ibi bintu gicumbi ikora kabire nat football urajya kwangiza ikibuga nk'iki ngiki kiza uvana abana bikore imyitozo ngo ugiye gutabamo inshinge ngo bikore iki se umutoza waga ngo waba warakanze abasifuzi ariko se mbabaze ikibazo kimwe aba ngendeje ka barubitre nge muzima ngo nta nubwo mvugisha barubitre nta nubwo nje mbavuga ubu ngo gahunda yange simvuga barubitre kuko barabimpaniye ubu sinzongera kuvuga barubitre rwose ariko nanone ntago nabona umuntu ukora ibintu nkabirija yarangiza akajya kuvuga ngo umwebwe ko mwari muhari mwa banyamakuru umwe ntimufite amakamera amakamera yanyu yarahumye mwabirebye ibyo bintu avuga mukamunyumuza nureka tuvugisha ukuri nimubifate mumufashe mumuhe nayo mashusho niba nashaka no kujya kurega agenda rega kuko nta muntu uri hejuru y'amategeko ariko nawe akurikiranwe kubera ibintu byo kuzana ibintu bigayitse no gushaka kwagresa abarubitre nge mwari bwambore ngenda nataka arubitre kuva mwabaho mwari bwambone no ariko uragenda gutinyuka twa rubitre ngo numushushwe what the hell is that tugomba kujyana respect my dear ubwo rero uko biri kose biragaragaye yuko ikipe ariyo yivanye mu mukino kandi cyo nzi cyo iyi kipe niba ifite ukuri nishaka amashusho igende irege iracyafite amasaha 48 nimubona hari ikintu na kimwe kirimo ahubwo aba barubitre murebye ibyo basifuye keze niba mushaka kuzana abasifuri ya mwijuru murashaka bamarayika ko ari basifura kuko biragaragara yuko bari mu mukino ariko gicumbi yo kubera gahinda ifite n'ahantu iri yabihinduye intambara erega batangiye kare ubuse uriya musekirite ufite umura ntibamumenyeho ya myanda yabo ngira ngo irimo n'amazirantoki yamaze gutanga ikirego na polisi ya informiza mugende mubaze abasekirite bahano ibintu babamenyeho binuka bitagira uko bisa ubwo se ibyo ngibyo ni football ko bari hano kugira ngo turinde umutekano wowe urabafashe ngo banze kukwemera yuko umene ibintu ngo muri vestiaire ya adversaire cyo bibaho mwadufashe mukamagana iyo myumvire mibi mbere na mbere ntabwo ikipe ishobora gutekereza ibintu nk'ibyo ngibyo ngo izajye mu kibuga ifite concentration aba bantu bo birangiriza mu kipe yabo twebwe duprepara abantu kavuga tuti mugomba kwataka izamu ibintu bya fitish ntabwo tubitekerezaho aba ngabo bashyira energy mu kugenda imyanda mubonye ibintu byari menye hano ni seseme kabisa I'm very sorry to say so mubibonye mu abanyabukuru hanyuma president wenda twizere ko amashusho azagaragaza byose ese wenda wewe numara kuyibona ukabona rende ni penalty ariko urambaza agenda sifura nicyo kintu mbabaza abanyamakuru muzajye mumbaza ibintu bizima njyewe sinshi ndabivuga hiki muzabyereka Michel na komisiyo arbitrage.